ryaba ariko gushakaho amakuru ati muri iyi minsi abayeho ate, ubu nange iperereza ndaryishe. Uri kubona kuntu ufata akarabero kawe, nge muri ino minsi ndi mu rukundo n'akagikata. Ndagusuje wowe ukurikiranye Fofo TV show muri kano kanya, wiyumvemo ikaze, amahoro y'Imana komeze abane namwe. Nje kwereka rero kuntu twasokoza naturere, tugasokoza naturere abantu bakavuga ati uyu muntu yasokoreje hehe. Murahari? Mwandike muri comment ngo turahari. Suje abantu bambashije ngo uyu ni umusatsi wawe, ngo aka kanya waba unganye uku, uyu ni umusatsi wanjye pe. Sibyo? Hariho abantu duhura bakagira ngo nambaye plante. No, ntago nambaye plante. Ubu nje kubabwiza ukuri kose pe, ni umusatsi wanjye ku bantu mutari mubizi. Sibyo? Mwambazaga ahubwo mumbwira ati ni gute mwakita ku misatsi yanyu igakura vuba. Sibyo? Ubu nizere ko mbamaze amatsiko mbamaze amatsiko kuyo ari umusatsi wanjye nta kintu nambaye. Sibyo? Abantu mwabyibazaga, abandi mwambazaga ngo senga aka kanya umusatsi urakuze. Yego urakuze kubera kuwitaho. Nawe niwita ku wawe uzakura vuba. Sibyo? Ndumva ko mubibonye. Ubu se yaba atari uwanjye? Ntubona aho utereye n'uwanjye sho. Wabibonye? We wabyibazaga. Rero tugiye gutangira dusigamo amavuta mu mutwe. Dutangiye dusigamo amavuta. Si ngombwa menshi cyane. Ubu muri iyi minsi ndi kuba nsigama aya ngaya. Maze gusigamo amavuta umva ko yanageze hasi. Ahita fata igisokozo cyawe utangira usokoze. Sibyo guys? Utangira usokoze. Narababwiye ko ari ugusokoza n'inyuma hose kugira ngo ubashe gusokoza neza ntihagire ibinogo bisigara inyuma. Sibyo? Murabizi hari abantu bagira umusatsi mwinshi ntimumenye kuwusokoza, ugasanga hano inyuma hariho ibinogo. Ndakubujije we ko njye nanga ibinogo mu musatsi. Sibyo? Nanga ibinogo rwose. Niyo duhuye wasokoje harimo ibinogo mba numva nawukoraho. Uri kubona ukundi gusokoza bitandukanye n'izindi nsokozo nashyizeho. Hari igihe nababwiye ko wasokoza uzana gutya imbere, ariko noneho hose ndi kugenda mubyutsa. Sibyo? Witegereze neza, hose ndi kugenda mbyutsa uyu musatsi. Ndi kugenda mbyutsa. Iyi ngiyi ni iyindi modeli. Sibyo nshuti zanjye? Ukamakinga sure ko naha inyuma wabyukije. Sibyo? Kugira ngo bya binogo bize kuba bitagize. Kandi iyo ubyutsa hano inyuma nyine umakinga sure yuko uri kubyutsa ukazana naha ngaha ku ruhande. Abantu mwe mukumbuye ko dusokoza ndabasuhuje. Abakeneye ko nababwira uko wakita ku musatsi ugakura namwe mu myandikire, noneho dutangire twite kuri iyo misatsi yanyu. Nanjye nkomeza kwita kuri uyu wanjye kugira ngo ukure. Ndababwiye ngo noneho ngiye gutereka. Sibyo? Nari naraberetse ko niyogoshesheje. Iyo umaze rero kubigenza kuriya urabona ko impande zose nabyukije. Sibyo nshuti zanjye? Impande zose nabyukije. Ndahita ntangira nsindagire. Ndatsindagirisha intoki, sinsindagirisha igitambaro. No. Kuko hariho abantu batazi gutsindagirisha igitambaro. Sibyo guys? Bazi kwitsindagirishiriza intoki.
ukareba ko izi mpande ibyo uri gukora biraba biringaniye, sibyo? Mbonye agenda uhatsindagira ahangaha ugasa nk'ugira gutya, noneho ukaza gufata igisokozo cyawe aho ugasa nk'uhabyutse kandi wongera unahatsindagiraho sibyo? kugira ntabe hatsindagiye cyane. Aho nababwiye ko ari ugutsindagira nshuti yanjye. Nizere ko ubibonye nawe ushaka gusokoza insokozo. Urabona ko insokozo itandukanye n'izindi nagiye mbashyiriraho mbabwira ngo mutsindagire cyane. Urabona ko ntatsindagiye cyane. Aha ngaha bifite ukuntu bimeze gutya, uri kubireba sheri wanjye, aha bifite ukuntu bimeze gutya kubera ukuntu natsindagiye, kuko abantu bari bambwiye ati ntago abantu bose bafite imitwe imeze kimwe, ngo ku buryo iriya nsokozo ya rekoke cyangwa se iriya y'indundi yababera, sibyo? Niyo mpamvu rero nanjye nazanye iyi nsokozo. Narababwiye iteka nk'ubu ngubu ngiye kujya ahantu uhita ufata agapuderi kawe, rero niyo mpamvu ngiye kubikorera imbere ya kamera. Ngewe ndazivanga, hano hari puderi n'ahantu hakaba iyindi, ndazivanga kugira ngo ngende nkeye. Wabonaga ko ndi gukora video nyagashiri, sibyo? Ako ni uku nguku. Iyo ugiye gusokoza urabanza ugasokoza, noneho warangiza ugashyiraho agapuderi kawe nyuma, sibyo abasheri? Mumenye kwiyitaho abamama, abakobwa, sibyo? Mwiyiteho duse neza, kuko iyo usa neza wica iperereza. Ryari ko gushakaho amakuru ati muri iyi minsi abayeho ate, ubu nanjye iperereza ndaryishe. Uri kubona kuntu bigenze neza. Ufata akarabero kawe, nge muri ino minsi ndi mu rukundo n'akagikatari. Rabero hari igihe isiga ku minwa, ugasanga iminwa yawe sinzi ukuntu ibaye, izanyeho bya bintu bitukura. Kereka abantu bisiga amarabero ya original. Hari amarabero we agura 10, mu gihe twebwe tuba twaguze amwe y'igihumbi cyangwa icyangahe. Ndakubuje nimba ukoresha ayo, shaka ayo ngayo ahenze, niyo atazakugwa nabi y'ama original cyangwa ukoresha igikotori. Nabonye urwo rwego ntararugeraho, mpitamo kuba nkoresha ka gikotori, sibyo? Ubu si umuntu ndi buhure nawe hari uri bunshishemo ijisho? Please tumenye gusokoza guys. Rero ndabashimiye, ngaho mugire ibihe byiza. Nsaba wowe utarakora subscribe, ukora subscribe, mukore share, like na comment, kugira ngo tuzage tubana mu biganiro tugira hano kuri Fofo TV show. Mugire ibihe byiza rero, ndabakunda.